nizere ko meze neza cyane muri aya masaha mwumva ibintu byacu bigiye bitandukanye wowe utari wakora subscribe turagusaba kugira ngo ube wayikora nyaboneka ni Isegonda TV mu kiganiro cyacu n'ubundi nkuko bisanzwe tuba tuje mu kiganiro Isegonda TV Sport aho tuba tugenda tubabwira amakuru agezwe tuje mu gice cyacu cya kabiri ku munsi weje nibwo twagezagaho inkundo yavuzaga ubuha mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa kuri ubu rero kuri ubu tuzanye amakuru menshi cyane agiye atandukanye avugwa muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ese nayahe nyaboneka wowe gerageza ukore subscribe cyangwa se wowe ugenda ukora subscribe like share comment nguko ikintu bimeze rero rero tuzye guhera nubundi muri federation nabaza ni hishwe gitera iki mutera cyo Ferwafa se yambariye kumufunzo byatangiye kwa 19 mata 2023 akaba amuga n'umunyarwanda ko zitukwamo nkuru iko byagenze kuko nizimana umugabo Olivier yanditse yegura ku mpamvu ze bwite Umwera rero waturutse bukuru ntiwatinze kugera hose kuko nyuma y'umunsi umwe inkubiri yo kwegura yageze mu komiseri batandukanye kugeza ku mugoro wo kuwa kane rero abayobozi bane ba za komisiyo zikomeye bari bamaze kugenda nubwegura rya ukurane rumwe rishimishije kubera ibibazo by'urudaca byavugwa muri Ferwafa ariko ku rundi ruhande n'agahinda ku bakunzi b'umupira w'amaguru kuki mbyisa agahinda nawe rwose wakwibaza uti kubera iki byiswe agahinda sigara witekerezaho reka tubabwire ko uwasigiranye Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa bamwita uyu nguyu bamwita Habyarimana Marcel uyu nguyu rwose Marcel cyangwa se umwite Matiku yaje kubasobanura kwisezera mu gihe byavugishije benshi kwegura no gusezera kwa bamwe mu bari bagize komite nyobozi ya Ferwafa n'abakozi bakuru muri iri shyira hamwe bikomeje kuvugisha benshi ndetse ari amakuru avuga ko bavuze nyuma yo kubisabwaho kuba ku bushake kwabo Vice President wa Ferwafa Habyarimana Marcel ukaba wari wasigaranye inshingano zo kuyobora iri shyirahamwe by'agateganyo kugeza igihe hazatorerwa undi muyobozi yavuze ko batungwe no kwakira ubwegure no gusezera kwa bamwe mu bakozi ndetse ntacyo bari kurenzaho uretse kubyemera ni itangazo rero yashyize ahagaragara Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa yatangaje ko inama ya komite nyobozi yo kuwa 20 mata ubwo ni ukuvuga ku munsi w'ejo yemeje Karangwa Jire nk'umunyamabanga mukuru w'agateganyo uyu akaba yaraje gusimbura Muhire Henry Bria wari umaze kwegura amategeko agenga urwego rero ruhagunya Rwanda avuga ko mu gihe perezida waryo yeguye hategurwa inteko rusange idasanzwe mu gihe kitarenze ukwezi kumwe igamije kugena igihe azabera andi matora ngaho rero ngibyo ibiri kuvugwa muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ariko kandi hari amakuru avuga ko ubwo perezida yeguraga Nizemana mugabo Olivier hari abantu bagiye kumunyabanga rwose ari mu biro bye barakomanga ati rwose ngerageza nawe wandika ibaruwa usezere bavuye kumunyamabanga bajya ku bandi ba komiseri hari umumama rwose witwa Chantal warushinzwe umutungo ati nawe rwose ntacyo waba ugikora muri ino nzu ayo niyo makuru muri federasiyo agenda avugwa muri Ferwafa ese iyi Ferwafa ndacyababaza cya kibazo ngira nti ese babayeho bate ese bazabaho bate ese Ferwafa izakizwa nande munyemerere rero twimukire mu yandi makuru atandukanye tubabwira ko ikipe y'umupira w'amaguru mu Rwanda bayita Mukura Victory Sport El Wazir yari ya mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Huye imaze amezi abiri ibayeho nk'imehe nivuga imehe murahita mubyumva ibayeho nk'inama zitagira umushumba ikipe ya Mukura Victory Sport rero ibayeho mu buzima nk'ubwiragira ikicyura nyuma yuko hashize amezi abiri idafite ubuyobozi inteko rusange yabaye tariki ya 19 z'ukwa kabiri uyu mwaka yasize uwo bitamana aho guhanda amage Jean Damascene wari perezida wa Mukura Victory Sport na vice perezida Sakinde Eugene beguye ku nshingano zabo kubera gutereranwa n'abo bari bafatanyije kuyobora iyi kipe ndetse n'abanyamuryango bayo Mukura rero biteganyijwe ko ikibazo cy'imiyoborere iri muri iyi kipe kizavugutirwa umuti mu nteko rusange izaterana muri Kamena uyu mwaka ngibyo ibivugwa muri Mukura Victory Sport El Wazir rero kambabwire rero amakuru y'imikino wenda munyemerere tugende tugana ku musozo ariko kandi mbabushishikariza gukomeza gukora subscribe mukore share like ndetse na comment zanyu ziba zikenewe muri rusange mureke tubabwire ko uyu munsi muri shampiyona y'abongereza Premier League ikipe ya Arsenal de Gunners iza kuba yakira ikipe ya Southampton the Saints ikipe ya Arsenal ikomeje kuyobora urutonde umusifuzi bamwita Simon Hooper niwe uza kuba sifura uno mukino uza kuba ku isaha 3
Arsenal iza kubikina n'ikipe ya Southampton. Arsenal ku mwanya wa mbere n'amanota 88. Mugihe bajya gukina n'ikipe ya nyuma, Southampton yo ku mwanya wa nyuma n'amanota 23. Ese Arsenal mbere yo kwana n'ikipe ya Manchester City iratsindira umukino kugira ngo ibashe gushyiramo amanota menshi. Byose no gutegereza tukareba uko biza kuba bigenda. Mu yandi makuru navuga ko gato wenda tugarutse muri Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, bamwita Kakoza Nkuriza Charles. Uyu nguyu akaba ari umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United, akaba ndetse akomeye cyane. Akaba rero yaje kuvuga ngo byanze bikunze ko kugira ngo ngewe nyobore Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, bayoboka cyangwa nkagambanirwa nkajya mageragere nkahunga igihugu cyangwa nkagira usororo. Uwo ni Kenisi ku magambo yatangaje avuga ku kuyobora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa. Ku wa gatatu w'iki cyumweru nibwo perezida wa Ferwafa Nizeyimana Olivier ubwo yeguraga mu kiganiro rirashe cyo kuri uyu wa gatanu kinyura kuri Radio One. Kenisi na Mutabaruka Angeli bagarutse kuri ibi bibazo bimaze iminsi muri Ferwafa, maze Mutabaruka baza Kenisi ati ariko ubundi wayoboye Ferwafa. Kenisi yahise avuga ko bitashoka ariko aramutse agiye ibintu byaba ari bibiri ku bantu bamuyoboka cyangwa akaba yagambanirwa ndetse bikamugiraho ingaruka, ariko akarahira ko atazigera akora ibinyuranye n'amategeko. Mbibutsa ko iyi ni Segonda TV mu kiganiro Isegonda TV Sports, aho mukomeje kugikurikira n'ubundi muri kumwe nanjye Ivan. Ati rero Kenisi yakomeje akivuga ati reka rero nkubwire Mutabaruka, uko ni urabizi hashya abantu bayoboka bagakora ibikwiye cyangwa nkagambanirwa nkajya mageragere cyangwa nkagunga igihugu cyangwa nkagira usororo wo n'uwo mucyo. Ibintu ni bibiri, nuko yoko ibintu bigakorwa uko bigomba gukorwa cyangwa se nkavuga nti ndapfuye. Umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United yavuze ko ageze muri iyi nzu yajya agendera ku mategeko bigacaho byagiye byagaciye, ntabyo kumubwira ngo runaka yaje amutegeka ibyo gukora. Icyambere naba mfite abanyamategeko babiri, icyitwa ubunyamanga no kubanza kubudoda tudashingiye kuri kana kacu, ibyo nibibaho no kubanza kuzana umunyamabanga ushoboye. Icyakwiye gutuma shampiyona yigenga, ibyo tumaze iminsi twigaraguramo byo gushaka indonke bikajya ku ruhande. Nuko nguko bimeze, reka nisoreze mbabwira ko ikipe Ali Nasri yavuze impamvu Cristiano Ronaldo yasohotse asa n'uwishima ku bugabo bigateza impagarara. Uyu rero nyuma y'uko umunyamategeko Professor Nuf bin Ahmed asabiye Cristiano Ronaldo kwirukanwa ku butaka bwa Arabia Saudite amushinja gukora ibisa no gusambana mu ruhame, iyi kipe yavuze ko uyu mukinnyi usanzwe ari na kapiteni wayo yari yababaye ku myanya y'ibanga. Ali Nasri kaba yatangaje ko ubwo yagundaguranaga n'umukinnyi wa Al Hilal yagize imvune ababara ahantu ho kwitondera, ariyo mpamvu yo kwishima ku mwanya w'ibanga. Benshi mu bakunzi b'umupira w'amaguru muri iki gihugu bamusabye kwirukanwa. Ngibyo rero ibya siporo ivugwa muri iki muri uyu mugoroba. Mwebwe mukomeze mukuri iki kiganiro cyacu, mukomeze muduhe like, muduhe share, wowe utarakura subscribe nyaboneka yageze ukomeze uyikore. Iki ni Segonda Sport mwakurikiranaga ndetse na Ivan. Ubwo rero abantu mwese turashimye cyane abana batwumva bari hirya no hino mu mirenge igiye itandukanye y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, abatwumvira ubwo za Burera, abatwumvira za Gicumbi, za Musanze, abadukurikiranira za Nyagatare, za hehe hose. Mwese ciao ciao, we love you so much.